Oya wowe, dore wowe, reka nkubwire ubwo. Niko nshaka kubigenza wowe wa mugabo. We fotora, fotora, fotora. Ahantu nk'aha aba ari sawa cyane. Ducamo hano gutya, ariko reka baze nkubwire, uri cyiza. Se naba ndi cyiza bakanshima? Ruriya rugabo ni urugoryi, ruriya rugabo ni urugoryi. Uriya mugore niba yagihaye n'ukuntu nzi gikunda kurya akantu, ntabwo baracyica none Imana. Baby, bimeze bite? Umucuruzi mu ntoki ze. Si ubwo uri kwigira ibiki? Suhuza cyane, ari mukumbura. Ubu ngubu koko umugore wanjye kuko atubonye koko. Umugore si byo, ni ibiki babirya bati? Usangurisha amabani, izina ry'Imana, ubu se utumye adufata koko. None se uzi ko ari bugufate? Yahita yica. Yagushyizeho kamera se? Ntabwo nari mbizi ko kugomba no kubiteganya. Aranduta. Eh? Aranduta. Aho ngaho nanone ubwo ngubwo. Wamusize mu rugo uje kundeba, niwe turi kumwe nyine, uba ugomba. Mama, agusha bite byawe? Umuntu nkubonye nagushakaga, ndashaka ko mfotora agafoto ko nagashakaga cyane. Izina ry'Imana! Mba nkubwire, mba nkubwire. We, bite byawe ariko, bite byawe? Mba nyine nkubwire, mfite umushiri wanjye uri mu cyaro, dore maze igihe tutabonana, yari yansabye agafoto najya nkamwoherereze kuko yakansabye cyane kandi. Ni wowe nkunda nyine, hasi si ubyumva? None se uri kumuvuga mu gihe rero nawe unyicira vibe. We namukunze kera, byararangiye. Ehe, ntukamuvuge rero mu gihe turi kumwe. Turanabana mu rugo. None se handi uri kunsohokana bimeze bite? None ko ariwe nansigaranye. Oyihangane, imanukira rwose, imanukira n'utumvirope twawe, aje ngo ninde wari ugiye kugira? Ninjye kwiza shiri wanjye uri mu cyaro nita Daforoze. Daforoza, ihangane rwose wa mugabo we, Imana, ihangane rwose, igendere. Oya, none se n'amafaranga urayitwaye? Sorry, igendere rwose, igendere. Oya, igendere. Ahubwo se baby, ushaka uyu munsi noneho gusohokana ahantu hitwa ngo iki muri uyu mujyi wa Kigali? Ahubwo wowe urahategura ute? Ariko ntabwo turi bugende wambaye gutya. Ese bitwaye iki? Sinambaye neza? Oya, wowe ugenda uhindura imyenda, ino si twari dusohokana wambaye ibintu bimeze nk'iby'abatipe. Ese ushaka ko nza nambaye iki basi? Genda wambare neza, agapantaro, agakeci keza. Agapantaro se? Ubu sinambaye ipantaro? Basi ipantaro ireke, igihe cyemo agakeci, ishati uyihindure. Erega yumve ko wibuke ko ugiye ufite umugore, nshobora gusubira mu rugo guhindura imyenda igahita akeka ibintu byinshi cyane. Mbese nta n'ubwo wamubeshya ko wenda habonetse izindi gahunda? Oya, kuza yambaye gutya ni fresh, ko abazi ko n'ubundi ko ngiye mu kazi. Ntabwo unjya inyuma wambaye ishati. Babarira ujya guhindura iyi shati, ni ukuri. No be mese igutwaye cyangwa ubwo? Si ubu turagera imeze gutya. Kangazinge kamaboko kugira ngo gahite kabanzinge nanjye njye imbere. Njye ningera mwibona n'igitipe cyiza, ni nacyo nita nisangira. Uranyumva, kandi Ehe, ngurankure. dore kameramani. Kandi ngurankure. Kameramani. Izina ry'Imana, nari mbaciyeho. Ko nubatse. Kandi nabarose ko uyu munsi ndibufotore, izina ry'Imana. Afite kamera ya danger. Iya danger irenze. Nzafatira abasitari bose, mani. Nayikuye muri bose. Bose. Kamera Ubu gakwege. barwaniraga, nari ngiye Kuramo gukorera kamera. shooting Bruce Melody. Wowe gabanya amagambo. Afite uvanemo kamera ya kamera, uvanemo kamera. Ngiye gukorera Urashize none. Rwose nari ngiye kumukorera shooting. Oya, ntugire ikibazo ngo nuko ari gatoya. Iyi niyo Aka kamera. ngaka Baby, iyi niyo kamera yavugaga se? Gafata full HD. Aka ngaka ni kuze mu gikapu kingana Oya, gutya tu. ntugire ikibazo. Uje kudufotora tu. Umugabo si ubutumbi, imana. Umugabo se, uvuze neza Mbese cyane. Bebe, ndagukunda, ariko please. Gafata Ntabwo iyi kamera full yafotora ngiye. Oya. Aka kantu. Wigendere se. Ese ubu Oya, gafite ifoto rata imeze gutya? kamerama, dufotorane. Okay, cyakoze bebe, reka mbikore kubw'urukundo Tuba ngukunda. dukeneye n'udufoto. Humura. Kubw'urukundo ngukunda, Nakubwiye reka ngo ngiye mbikore. mbwiye ubu nari ngiye gufotora nde? Bruce Melody. Bruce Melody. Okay, nta Kandi kuko ejo bundi narababonanye. Ntabwo watubonanye se? Cyangwa Ahubwo se cameraman, twereke udupositeri nyine turi romantique nk'abantu Iyi ngiye kubafotorera. nk'abantu bakundana. Hano ntabwo haba ari fresh. Hariya muze. Hariya. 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 Muhagarare hariya, kuko ngenda mpamagaze hano, mwe mujya aho ngaho. Shaka kamerama dufotore neza. Oya, muhumure, aho ngaho rwose, aho ngaho ni sawa. Turimo neza. Murimo neza cyane, positeri za Baritazari si sawa. Baritazari Kwa kandi. kundi wafotoye Oya. Bruce Melody. Mera ne, okay. Tumere gute? Gutya. Okay, buretse gatoya. Oya, ntabwo bafata gutya, gutya. Wowe noneho ukamufata gutya. Oya, gutyo ni fresh. Gutya ni neza. Uzi ko iyi foto nayifotoye nuza Inde? Chris Brown na nuza na Rihanna bagikunda, niba ry'Imana. Buriya se Wo muri Amerika. Narabafotoye. Babona tuzadupostinga, babone ko tuzajya. Nzabafotoye. Agomba kudupostinga nyine saa. Korana. Gutyo, gutyo ni fresh aha. my chouchou. Hey. Oya rwose burya Indi poseri imeze gutya. Ariko iba ari tazari. Gutya. Iyi poseri kandi Iyi niyo y'abasheriri. Ufite umugabo iyi romantike. Umugore wanjye yatangiye rwose. Oya, iri romantike. Oya, humura, umugore se bagutwara. Basanga umugore wawe. Okay, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Umugore se arazibona he? Iyi ya Baritazari w'umusitari. Bari tazari w'umusitari. Baritazari. W'umusitari. Gutya fresh. Baritazari. Oya, oya wowe, dore wowe reka nkubwire ubwo. Niko nshaka kubigenza wowe wa mugabo. Wowe foto foto. Ekere, iseke nisarare, akaseke k'urwenya gakwege nk'ibyishimo, muhumure rutwike amashusho. Eh. Wabaye romantike, reba. Romantike gatsindwa n'Imana. Gute nyine? Gute Iyo kameramani? mvuze riri ni video. Iri se genda bizi. Video Akavidewo nyine. gatonya nyine. Okay, nta kibazo. Wende umusome. Gutya. Gakwege urwenya, icyo Kinyarwanda cya kera, abantu bose. Mva rero nkubwire rero Mubanze twumvikane. mutongane nyine mubyumvikaneho. Niba ugiye kuzana iby'ubugore bwawe. Oya, okay, nta kibazo. Umusitari akora. Allah! Izina ry'Imana, ihangane, ihangane, hari abandi bakiriya nari mbonye nahise mbakorera, ariko rwose izina ry'Imana ihangane. Melody se Bruce Melody, oya mubwire yihangane rwose, nariciye kuri Kirisi yizi ariwe ndimo gukorera. Ndaje. Ubu natwe tuzahita tuba abasitari. Baba bari kundeba noneho reka ngende. Ubu nanjye bazahita bamenya. Njyewe Oya, nta kibazo, mpostinge nta nicyo kibazo. nshaka Ngiye nk'umusitari. mwe mugumye hano ni iminota mike, urumva barimo gukora nshaka Bruce Melody ari kunshaka Kirisi yizi Nta nahita kibazo. ngaruka. Jya ngende. Oya mu rugo ni hano. Kugira umuzungu. Gatsinda n'Imana, ubundi akugira umuzungu, uri umuzungu wowe, ariko mana yawe. Oya, ari ukuntu ubikora agahita aba nk'umuzungu. Urwenya mu nshuti, nitukurekere. Ase bebe, uyu mukamera uramwizera leta azana amafoto none ahangaha? Oya, arayazana, ndabizi, ndamwizeye. Ese uri gutekereza amafoto azana, areba abameze, reba kamera dufoto. Afotora neza byo umusitari ari umusitari man. Ariko ikindi uriya mukamera afite ibigambo byinshi, reba ukuntu yankubitaga. Ufata amaposite neza ngo gutya na gutya. Ngewe kuva yanadukubita nta kibazo akadufotora neza, bakuze ukuntu ari umusitari, ngewe noneho nampositinga. Cyakoze nisanga amafoto yari meza. Na biriya bigambo byose afite. Imana irabigira neza. Sha ni aha kabisa. Ni hano. Mukomere. Ni sawa. Sunzi? Ntabwo muzi. Abeshya. Ntabwo muzi. Uragenzwa n'iki? Ngwino hano nkubwire utuntu. Ngwino nkubwire utuntu. Sinkubeshye. Yongorera ankuwe ubu ikibazo nuko ari butinde yafite igihe. Inzara itangiye no kunyirira. Sibyo, sindi kubwe niwe wadutingije ngo tungare kudufotora kandi twari twigiriye muri gahunda zacu zo kurya. Oya tumutegereze, sinagenda nayajyanye by'ubimenye. Ngwino hano. Ngwino hano. Ngwino hano. Bite byawe. Umva twumvikane. Hasi. Ariko mana impunshuri yaba wari uzi ibyo bari kugukorera ngo none ngo nari ngutuye hasi. Okay, tumutegeze nari. Ahubwo tube twicaye hari. Urarushye bwogara. Narushye kabisa. It's okay. Yereka mbanze. Wowe ubana na Baritazari ariko ntabwo ubizi. Ubana na Baritazari ariko ntabwo ubizi. Buriya kamera yanjye igira amabanga menshi cyane. Kamera yanjye igira amabanga menshi. Cyangwa ni Oya, ariko se buretse. Reka nkwereke. Reka nkwereke uyu muntu urebe niba umuzi. Uyu muntu, uyu nguyu. Uramuzi? Nakubwiye ngo uranshimira nyuma. Jesus. Uno muntu se mwahuriye he? Nakubwiye ngo uranshimira nyuma. Hari impanga agira se? Ese ninde bari kumwe? Hari impanga agira. Hari impanga agira se? Reba, oya buretse nkwereke naka. None se ibi ngibi ubikuye he? Oya buretse se utandira kamera. Ise umugabo wawe uyu. Yego niwe, ndabona ari we. Si wase. Muzominga se. Sinagiye Imana reba. Se ubu niwe? None se mwahuriye he? Uretse mbanze nguha None se amakuru, bari kumwe uretse wenyine? Reka mbanze nguha amakuru kandi ari iki, ari international. Yewe ndi gafotozi, gafotozi gakwejya ahantu hose nyine wambona ku mbuga nkoranyambaga, mfotora ba Kirisizi, ba abantu nyine bose. Wamaze ibyaba ufotora ntabwo bindeba. Mbwira, ibi ngibi unzaniye ubikuye he? Kubera icyo ubinzaniye ubitewe n'iki? Nibyo ndi kukubwira nyine, tuza mbanze mbigusobanurire neza. Ariko ubundi kare nayo yayo. Iki? Ubundi wowe ubona ibyanjye ntawe bizarangira, tuhora ubwanga urankunda nawe ugacangamo akantu k'umugore. Reba ahangaha, reba iyi foto, reba hano bagiye gusomana, urabibona? Ahangaha bari bagiye gusomana, ndababuza, ndababwira ngo baze gusomana nyuma. Nyuma ndangije gufotora ino foto bahise Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Irari, izina ry'Imana. Noneho uyu mugabo yari afite irari rireba. Nawe dore aho wahereye uvuga nakwihoreye. Niba yari arifite se uragira ngo ukomeze ubinyereke, ubinyumvishe? Nabibonye ko yari arifite. Ahubwo mbwira, aho hantu muri hoteli ni hehe? Wahageze ute? Mbwira nyine, mbwira ukuntu ndi buhagere. Njyewe icyo nadakeneye ni amagambo, nkeneye n'ibikorwa. Niba ari igikunda muhe divorce unsange, ubundi imitungo muzapasiramo kabiri. Uyu mugabo sha ni indaya. Reka Yamaze mbanze n'indaya yamaze, mwihorere arambona. Mbwira. Noneho aka irari shesha yari afite rero wagira ngo ntabwo Njye reka umuhazi. nkubwire nk'abanyawumuntu, nabibonye ko yifotozanyije n'umukobwa, nabibonye ko afite irari. Wikomeza kubimbwira, nabyiboneye nyine. Njye nyiva ahangaha nkigera mu rugo uraza kumva minsi dukurangiye nguhamagaye nkubwira ngo ejo mu gitondo hari ahantu hagukodesheje inzu, ndaje duze tubanamo. Harimo igikoresho Kiriya kigoye cyose. Ntabwo ngikunda ibikoresho byose, televiziyo, intebe, ibiki, buri kimwe, everything. Njyewe sinzi ko nta kintu nijya inyuma. Okay, ahubwo siko muri amakameramani yatinze. Ntiyatinze noneho. Hasi ariko uriya kweditinga mukameramani. birageza. Aya mafoto ngende kuyakemanga pe. Oya. Ahubwo bumva nkubwire. Umugabo kuba yaguciye inyuma n'ubundi uragenda se uragenda ukora iki? Uragenda se urwane na kariya gakobwa? Kariya gakobwa ni inshinzi, ni indaya, izina ry'Imana, kagukubita kanakwica kakurangiza. Ngewe inama nari nkugiriye, buriya reka nkubwire, ijisho rihodwa irindi, no muri Bibiliya birahanditse. Haje gutekereza mu kanya bya bintu wambwiraga, kuko usanga turamutse tugiye kurya inkoko nambaye gutya naba ndi kugusebya pe. Urarega uri na cyiza, nawe ruriya rugabo ruba rwagiye kuguca inyuma gute ko ruri cyiza rwose? Ese Noneho kuko ni uraseka. mwiza. Uraseka ukamera nkanjye, nanjye ndaseka nkazana udufosete natwe uri kubona. Ndabona nawe rwose utuzana uri na cyiza cyane. Ruriya rugabo ni urukozi, mufite akazu k'umukozi. Akazi Hano inyuma. k'umukozi. Urumva niho nshaka kubikwerekera ukuntu wamwihoreraho neza. Kubinyereka ubwo se urabinyereka gute? Ntabwo twajya mu nzu nini, ko mu nzu nini buriya kiriya kintu wabona gikora nka baritazari cyarashyizemo utuntu tw'udukamera kikabona tekinike. Turajya hano inyuma. Hari ikibazo? Nta kibazo, nta kintu ngiye kukuntu wumva nanjye, ariko noneho ibintu namukorera ni ukumwihorera Uzamwihorera. akajya abireba agahinda kakamwica, ku buryo azajya ahagarara agahita ati Oya, humura, turayishyiraho kamera rwose. Wahumura, tugende rwose, wereke ukuntu bihorera. Hato bavo twageraho tugasanga banakuntwara rega. Ntabwo nifuza kugenda umwana mwiza nkawe nambaye nk'imbogo, ngaragara nk'imbogo. Sinazinze neza, ubundi biragoye. Nyingo nyine wakanze njye, ariko nyine naje nabitekerejeho usanga nabameze nk'imbogo nyine tu. Ahubwo guma ngo ndaje mu kanya. Ntawe uhinduka, wabaye uretse ubundi kuki ukunda guhindura? Nise kubera uri kubera icyo ukanga ngenda ufite iki kibazo? Ahantu nk'aha aba ari sawa cyane. Ducamo hano gutya, ariko reka baze nkubwire, uri cyiza. Ese naba ndi cyiza bakanshinga? Ruriya rugabo ni urugoyi, ruriya rugabo ni urugoyi rwose, ni urugoyi ruriya rugabo. Muzamenye ubwenge, igihe kameramani buranze ubwenge, tekinike baritazo. We, ndaje mu kanya, ahubwo ngusanga aho ngaho. Wowe witonze gatoya koko, mana yanjye. Noneho cya kameramani nibagifatira ku mugore w'abandi, uriya mugore niba yagihaye n'ukuntu nzi gikunda kurya akantu, ntabwo baracyica. None Imana ifashe n'ikinkiremo gusa, kuko uriya mugabo nta kintu yazongera kunywa. Kanze nyiburire numve ko kinafata telefone. Se kira se ubwo kiri kurya akantu, ubundi bukiri bunibuke ko gifite, mana yanjye. Noneho ese ubu noneho baranyica nikivuga, ndabizi kiri bubivuge n'ibigambo kigira. Narakubwiye ngo sibyari neza. Byari neza. Urashize none data. Ikigabo cyawe ni ikiza, nta gahunda kigira, ntukizi kuko kinyuma gusa wumvise. Uriya ni ahantu cyakugezaga. Erega ngenda kora byatari ruriya rugabo rwawe ni urubwa, ni urunebwe, noneho n'uriya mukobwa yavuga ngo ni kibi, yewe kirya umuntu akakibwira ngo ni kibi, ariko nabonaga ari rubi, nabonaga ari rubi sha. Ruriya rugo uzi ko rusa nk'intuza, wagira ngo ni za nzovu n'ak'ingagi bajya guhigira muri parike sha. Kizi ngo nagifoto, yewe ngifotorera heze ko nahise nigira. None se ko numva utari kuvuga? Sha, iyi pantaro nayo kagasarubeti kanjye kukambara biba bigoranye, yawe sha. Ariko nizere ko unyuzwe, wanyuzwe. Kiriya kigabo ni ikibwa, kiriya kizi ngo nagifotoye, kandi n'uriya mukobwa twari tubiziranyeho sha. Sinagira ruriya rugabo ni uruga, uruntu rutazi gukora akazi, ruca inyuma umugore warwo.